Nibyo kuko babivuze ukuri ngo na nduru ivugira ubusa imusozi, kandi ngo irya mukuru riratinda ntirihera. Amakuru y'urugo ni meza. Ntabwo ndamenya ibintu birenze cyane, ko ntabwo mamaze igihe cyane. Ntabwo ndaza ngo mbwire abantu ngo urugo bimeze gutya, bimeze gutya, bimeze gutya. Naba ndi kwigira umuntu w'inzobere. W'inzobere cyane, kandi nanjye nta gihe kinini mamaze, si nk'amezi nk'atatu cyangwa 2. Kujya mu rugo ni nko kujya mu gihugu utari uzi, utari umenyereye, bigasaba nyine kuhiga. Ni iki, byarangoye pe, byarangoye, sinababeshya. Ubundi ni iyihe mpamvu nyirizina ituma bahisha ubukwe? Ese mwaba mwamenye yuko Vestina wanyu bamujanye? Ariko se nanone hari ikintu ndi kwibaza: kuki abasitari man baba badashaka ko tumenya ibyiza byabo, kandi baba basohoye indirimbo tuba turi abafana tubafana, urumva, ibikorwa bitandukanye tukabibona, ariko man n'ubukwe babuhishe? Finally rwose ngo umuntu agiye gusezerana n'undi, agiye kumanika akaboko gutya, abihishe. Muri iyi minsi abakoresha social media bari kubona udushya twinshi, ibintu bidasanzwe. Ngira ngo mumaze iminsi mwumva inkuru zigaruka kuri ya mpano, ibyabaye murabizi, simbigarukaho, n'abandi benshi cyane, ibintu bidasanzwe byagiye biba, benshi bumvishe mu matwi yabo bwa mbere. Reka uyu munsi ibyo byose tubyirengagize, tugaruke ku nkuru y'uyu mukobwa witwa Vestina. Vestina ngira ngo abenshi muramuzi, yamenyekanye cyane mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, aho aririmbana na murumuna we Dorcas. Uyu mukobwa rero muri iyi minsi yakoze agashya, ngira ngo abenshi mwarabibonye, yanditse ubutumwa ku rukuta rwe rwa Instagram, ubutumwa bwavugishije abantu benshi cyane. Ibitangazamakuru bya hano mu Rwanda byaranditse inkuru nyinshi zigaruka kuri uyu mukobwa. Muri ubu butumwa yanditse ku rukuta rwe rwa Instagram, yakoresheje amagambo akomeye cyane, ari nacyo cyatumye benshi bacika ururondogoro. Amwe mu magambo yakoresheje akakaye cyane, yavuze ko yafashe umwanzuro ahubutse, bityo nta mugabo uzongera kumushuka ukundi. Nyuma yo gutangaza aya magambo, benshi babigarutseho, bamwe bakeka ko yaba agiye gukora divorce. Benshi bari kwibaza: ese uyu mukobwa kugira ngo atangaze amagambo akomeye gutya yabitewe n'iki? Nibyo tugiye kurebera hamwe dukurikije amakuru twakusanyije, amakuru twakuye indani. Icyo usabwa ni ugukurikira video kuva itangiye kugera ku musozo wayo, ntucikwe. Dusubiye inyuma gato, mbere y'uko ubukwe bwa Vestina buba, ngira ngo murabyibuka neza cyane nk'ibyabaye ejo. Ubukwe bwa Vestina bwatunguye abantu benshi, bwabaye mu buryo butunguranye. Mu murenge ho babanje kubihisha, bimenyekana bamaze gusezerana. Ubundi ni iyihe mpamvu nyirizina ituma bahisha ubukwe? Icyo nicyo kintu cya mbere cyo kwibaza. Muri make, ubukwe si ikintu cyo guhishwa, ni ikintu cyo kwishimira, ahubwo kikajya ku mugaragaro, abantu bose bakabyishimira. Ese mwaba mwamenye yuko Vestina wanyu bamujanye? Ariko se nanone hari ikintu ndi kwibaza: kuki abasitari man baba badashaka ko tumenya ibyiza byabo, kandi baba basohoye indirimbo tuba turi abafana tubafana, urumva, ibikorwa bitandukanye tukabibona, ariko man n'ubukwe babuhishe? Finally rwose ngo umuntu agiye gusezerana n'undi, agiye kumanika akaboko gutya, abihishe, birinde bijya imihanda. Ese ibyo bintu byanyu bari ibiki? Ese kubaka ni icyaha? Kubaka ni ikosa ku buryo ugenda ugatsimba ibintu byawe ngo kugira ngo abantu batabimenya? Nibyo kuko babivuze ukuri ngo na nduru ivugira ubusa imusozi, kandi ngo irya mukuru riratinda ntirihera. Amakuru y'urugo ni meza. Ntabwo ndamenya ibintu birenze cyane, ko ntabwo mamaze igihe cyane. Ntabwo ndaza ngo mbwire abantu ngo urugo bimeze gutya, bimeze gutya, bimeze gutya. Naba ndi kwigira umuntu w'inzobere. W'inzobere cyane, kandi nanjye nta gihe kinini mamaze, si nk'amezi nk'atatu cyangwa 2. Kujya mu rugo ni nko kujya mu gihugu utari uzi, utari umenyereye, bigasaba nyine kuhiga. Ni iki, byarangoye pe, byarangoye, sinababeshya, byarangoye cyane. Nutoroka, mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane. Ngira ngo mwabyumvise neza cyane agahinda k'uyu mukobwa. Arababaye cyane nubwo atashatse kubigaragaza hakiri kare, ariko ibigaragarara ku maso, ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa. Ibigaragara ibihari, nta byishimo yigeze agirira mwa ruriya rugo. Ibibazo yahuye nabyo, ihohoterwa yahuye naryo akimara gushaka, yashatse kubivuga hakiri kare agira ubwoba, aratinya, aravuga ati: "Se rubanda bazabifata bate?" Ariko ngira ngo iki nicyo gihe, ni nako kanya kugira ngo agaragaze imibereho ye. Ibintu tuzabivuge. Ako ve nicyo ushaka kuvuga twanze kuvuga. Ushaka kivuga, ariko wowe njye reka nkubwize ukuri, yewe ndashaka. Oya, ve buretse gatoya Ufite pe. Instagram yanjye? Azajya Ufite Instagram yanjye? Uzagera live. Ndajya live mbivuge. Ngayo nguko, ntabwo byoroshye. Reka tubashimire mwebwe mwakurikiye iki kiganiro kuva gitangiye kugeza ku musozo. Nimba uri mushya ahangaha, icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakora ku nzogera kugira ngo ibiganiro by'ubwenge, inkuru zicukumbuye, filime, documentaire n'ibindi byinshi bitajya bigucika. Reka tubashimire cyane rero, mwakoze cyane. Hasta la vista.